Navuga ko njye ndakomeye ku giti cyanjye kandi navuga ko n'umwuka ari mwiza mu ikipe tumeze neza turiteguye twese cyo kwishimira nta mukinnyi ufite imvune cyangwa iki so iriya ni match ikomeye ko tubizi ku ruhande rwa Rayon Sports ku giti cyacu turiteguye kandi turitari gutanga ibyacu kugira ngo duhe abanyarwanda intsinzi hanyuma mumaze iminsi muyigaragura kabiri huye rwose kavuga bati natwe nimugera kuri regionali mwitegure ko naka tubanyabike umunyarwanda niwe wavuze ngo wagutsinze naho yagiye kandi niwe watsinze kuko ngenda imana aracyahari kandi twese turi tayari yandi match ikomeye ntabwo turi tayari kuyitakaza turashaka kubigira gatatu twabikoze kare turashaka kubikora bwa gatatu tukerekana ko atari ukubigwaho cyangwa ngo iki turashaka kubatsinda tubimerita kandi ndashishikariza abareye kuza kuduha support ndabaha icyizere ko dufite intsinzi mito ukurikije imyitozo mukoze muri iki cyumweru cyose ubona wenda mu byabareyo bari bagerageje kureba muri match amicale muri kuri Rayon Day hahindutse mwiki mukosoye iki cyane cyane muri iki cyumweru urebye uko iminsi igenda yiyongera tugenda tumenyerana nka group abakinnyi benshi bashasha kinini n'umutoza mushasha ubu kugenda tumenya philosophy ashaka uko dukora ibyo ashaka dushina so ndumva tumeze neza ubu turamenyeranye urebye ukuntu dukonekita mu kibuga ibintu ni sawa cyane ubu ngubu aka kanya navuga ko dufite groupe nziza cyane kandi turi tayari ibitego bikomeje kuba ibyibura abataka bimeze bite nkawe umudefanseri ndabizi ko mukina bari against you bameze bate Charles Barre abari navuga ko amaze gushabuka nyine yamenyereye ubu ngubu amaze gusanga umuse training in mu ikipe yayirekuye ubu ni ukureba muri match uko bigenda ariko ni umwataka mwiza kandi nizera ko ejo hazagira icyo yereka abanyarwanda ibitego bizaboneka kandi iyi match cya ngombwa ntabwo ari ibitego ni kimwe ukakirinda bibiri ukabirinda ni intsinzi niyo ya ngombwa hari guhira wiswe igitego kimwe akenshi kuko nicyo kiboneka muri izi match kuko ni match ibiri ifite intensity iri hejuru gucungana cyane nta nubwo gukina bari byinshi ni ugukora gucunga ikosa rya mugenzi wawe ukariprofita navuga ko ari byo natwe tuzaprofita aho abapayizi abiri wiki niho tuzaprofitira mu gihe twebwe nizera ko tuzaba turi strong ahantu hose tumira umuntu umwe w'ingenzi kuza kureba iriya match ngenda muhita ike pe umuntu umwe w'ingenzi w'ingenzi wowe kanuga umufana wawe wese ubona wishimiye wowe uzajya kuyimumera umubwiye ko ari imitima yawe kugira ngo uyimumere umufana wese wishimiye uze kuyimumera w'umurere nkubwiye umuntu w'ingenzi ushaka gutumira umufana wese wa Rayon Sports uri buhure nawe bwa mbere mbivuze bumva uhura nawe bwa mbere ahita amubwira muhita icyanjye murakoze